kandi buriya gukora ikivuye ku mutima nicyo cyiza kandi nicyo gifite imbaraga. Sare nafashwe kiri mu modoka jenaje jenyine ariko ngo ndangiza gufatwa. Bwana sifiwe. Daneze mu gitabo cy'umuhanuzi Samuel wa mbere bice 19 no ku murongo wa mbere. Samuel wa mbere bice 19 no ku murongo wa mbere. Turaza kumva mwene data Pastor Rutebuka nawe araza gusoma aho Samuel wa mbere nyine bice 19 no ku murongo wa 24. Tasoma igice cya mbere aje gusoma ku murongo wa 24. Bizera ko twese twahabonye. Dawidi amaze gucika ahungira kwa Samweli ira amutekerereza ibyo Sawuli yamukoreye byose. Hanyuma we na Samweli baja kurara mu macumbi inayoti. Amen. Reka badusomere kuri 24. Ahageze yiyambura imyambaro ye ahanurira imbere ya Sawuli. Yego. Arambaraye hasi. Yego. Yambaye ubusa. Yego. Yiriza umunsi akesha ijoro. Nicyo cyatumye bavuga bati mbega Sawuli nawe ari mu bahanuzi. Mbega Sawuli nawe yahindutse umuhanuzi. Bwana sifiwe. Mbega Sawuli nawe yahindutse umuhanuzi. Sawuli nawe yaje guhinduka umuyumbe gusa. Bwana sifiwe. Umutwe w'ijambo tuza kuganira ari aho ukomeza kuza kuturindira havuga ngo ubuhungiro bufite imbaraga zibasha guhindura abanzi bacu kuba bamwe natwe. Turi kumwe? Ubuhungiro bufite imbaraga zibasha guhindura adui cyangwa se umwanzi wawe akiyunga mugakomeza umurimo w'Imana. Nako kadusa ushaka tuwicara tukarana kubera ko ndumva gafite imbaraga zikomeye cyane. Reka tuze gutsindira Imana. Turaganira ijambo rivuga ngo ubuhungiro bufite imbaraga zishobora guhindura abanzi bacu bakabasha kwihuza natwe tugakomeza umurimo w'Imana. Nako kantu gusa twavuze tuganira ari aho ngaho komeza kuturindira. Twasomye ijambo ry'Imana. Uyu ni Sawuli na Dawudi. Kandi abo bombi ni abami ba Isiraheli bayoboye Isiraheli. Haleluya. Amen. Ariko mbere yuko baza kuyobora babanje gusigwa amavuta. Bwana sifiwe. Amen. Babanje gusigwa amavuta kugira ngo baje kuyobora ubwoko bwa Isiraheli. Uwabanje kwima ingoma ni Sawuli. Sebedabina. Sawuli niwe wimye ingoma wa mbere. Kandi mu kuja kwima ingoma kwa Sawuli byatewe n'abantu cyangwa se n'abanyisiraheli ubwoko bw'Imana. Baravuga ngo natwe noneho dukeneye ko
tubona umwami ugomba kutuyobora, kubera ko titwotura gusa turakomeza tuyoborwe gusa n'Imana tudahaye tubona, ariko dukeneye ko noneho tugira umwami. Baramuka iki kibazo aho kiza kiva nacyo kigoye abantu baba babigumbitse bagumbuka kuma baravuga ngo natwe noneho dukeneye ko tubona umwami. Ikintu cisha abantu muri kino gishano ni uguguruka batahabamenye n'ibyo habago icyerekezo cyacu. Imana tubabarire. Bamaze kuvuga uko izo nkuru baza guhitamo Sawuli kuko agomba kuba umwami wa Isiraheli. Ayo ni amateka maremare dushobora kuyavuga yose ngo tuyarangize, ariko reka twihutire hano ku ijambo ryacu. Bwana sifiwe. Dawudi asa nawe guhamagarwa avuye kure yibera iriya gutamba, yahoraga ari umwungeri wa se iyo ngiyo, ariko Imana ibasha kumwereka Samweli kuko agomba kuba kuzaba umwami wa Isiraheli. Bwana sifiwe sana. Imana iramuhamagara binyuze mu muhanuzi Samweli aza kumwimika amusiza amavuta ngo avuye mu ihembe. Bwana sifiwe. Ayo ni amateka maremare nayo tuyasubiramo cyane, ariko uko niko busabaye muri ubwo buryo kugeza igihe urugamba rwatangiye Sawuli yinjirwamo n'umutima mubi. Sawuli yari mwiza. Bwana sifiwe. Yari umuntu kandi yari afite ubwiza, nawe yagiraga umutima mwiza, ariko yarariganijwe Sawuli. Gutegera aho hapi meza. Sawuli yahuye n'uburiganya bwa Satani aramuriganya, amwereka ko Dawudi mu gihe yamaze kwica Goliyati yamwereka kuko Dawudi azaba umwami, azamukura ku ngoma. Gutegera ukuntu Satani azayongorera, kandi hari impamvu zariko zituma Sawuli agira uwo mutima. Bwana sifiwe. Ntabwo kurya kwituma Sawuli agira uwo mutima. Satani yari yararangije kuko muri Dawudi ariko hazava Kristo umwana w'Imana. Turi kumwe? Noneho aba icyo gituma Satani ashakisha mbinu zose shitani mujanja, akoresha ibishoboka byose kugira ngo yinjire muri Sawuli umwami wa Isiraheli, atangire guhiga Dawudi amwice atazakomokamo Kristo. Ngaho no havuye umuzimu mubi gusa. Kurumva mwe aho niho havuye umuzimu mubi wo kugira ngo Sawuli atangire guhiga Dawudi. Bwana sifiwe. Amen. Hari abantu bazaba ku Satani utazabona kuri Satani azarangiza ibikomeye. Iriya kure cyane ubaza ibisekuruza byahaciye kugira ngo Yesu avuke ni ibirori, ariko kera Satani we yararangije ko hazakomoka umukiza. Yaba ashaka kugira ngo akoreshe uburiganya bukomeye cyane kugira ngo yice Dawudi atarakomoka mu umukiza. Titwogwa amina. Amen. Ariko Imana nayo kuko ari umuhanga. Bwana sifiwe. Tugeze hano ku ijambo twasomye, rivuga ko Dawudi amaze kumva ko Sawuli yamuremereye cyane. Sawuli atangiye kumuhigisha mu buryo ubwo ari bwo bwose, yari amuturutse impande zose, nta handi yari agifite yakebeye kubera ko inzira zose zari zahari. Ariko Dawudi maze kwibwira inama yo guhunga, yibuka kuko uwamwimitse uwamusize amavuta wari Samweli. Aravuga ngo nta handi nokiri, nta handi nobonera uburuhukiro, nta handi nobonera ubuhungiro bukomeye cyane. Bwana sifiwe. Nta handi nosanga ubuhungiro bukomeye. Mbese bishoboke ko yari atekereza akavuga ngo reka ngende kwa Dawudi, kwa Sawuli, kwa Samweli, kubera ko ariyo wasize amavuta. Nicyo gituma Sawuli aha yakomeza kumvira kubera ya mavuta Samweli yasize. Bwana sifiwe. Turi kumwe. Tuwezi badicho.
shoke kuko ari kuza Dawudi yariko tereka ngende ntahandi kirida kubera kuri ya mugabo yewe wumvise ngo bari gushika imbere ya Samweli ngo amutekere Bibiliya yatubwiye ngo amutekerereza ibyo Sawuli yamukose ko niko Bibiliya ivuga ngo atangira kubwira amakuru y'ibyo Sawuli yamukose. Haleluya. Kubera ko yari yamuhindutse ashaka kumwica. Samweli ngo kirangiza kumva ayo makuru wabwira Dawidi aramubwira ngo tuzamuke tuje Nayote. Bwana sifiwe. Kubera ko Dawidi yari yamusanzira warangiza Samweli aramubwira ngo tugende tuje Nayote. Kandi Nayote ni mu macu. Samweli yo yamubwira ngo ngwino tugende mu macu. Aho ni mu macumbi yabe mu batarami yo kwica. Semene mina aho ni mu batarami naho ngaho yamavuga ngo tuzamuke tugende Nayote. Kubera ko nitumara gushika Nayote turahakura ubutukomeye. Mbese Samweli nawe yari yabonye ko Sawuli nabasanga aho ngaho haraza kuba ivumbi na muntu na byashoka bisa. Turi kubwira arazamuka bagenda bashika Nayote. Bamaze gushika Nayote Sawuli bamenya amakuru kuko Dawudi yacitse asanga Samweli. Bwana sifiwe. Amenya ayo makuru. Abanzi bazi guperereza bikomeye. Abanzi nibyo bihume byambere bizabiperereza kutaba. Bwana sifiwe. Hariho bene bacu bazi kuneka cyane biriya umubembe azi kuneka bikomeye. Umubembe ikintu cya mbere azakora ni ukuneka. Tukibeshe umubembe usimana nyine situgira neza bakomeza ko turi ariko kwitubijanye na maneko y'ababembe ni yambe umubembe azayibira hejuru y'igitaka regira amashusho iriya umutwe ku buryo mutubu ukazafuza mukamunyura munsi ugataha kandi tiyo kwishana. Bwana sifiwe. Amen. Semena mina. Amen. Adui ni wo wambe zikuneka. Sawuli ngo barakumva makuru ko Dawudi yazamutse ngo amenya makuru no yabahitazamuka muri kagende aje kumusanga aje kumunigira ngo yohereza ingabo afata ingabo yohereje ntabwo yari yazohereje mu gice gutarama yari yazohereje mu gice kwica Dawudi zizo gufata Dawudi. Iyo niyo gahunda iyo mission yari yahawe izo ngabo. Bwana sifiwe sana. Amen. Imwe nari bingabo zizoherezwa mu ngabo ariko nibize bishoboka kubera ko muzagusaza mu gitaramo cy'Imana. Haleluya. Amen. Yebiti twovuga ngo amina. Amen. Yo gitaramo neza tugataramaza ingabo zizadiyuka. Bese nari cyane asifiwe sana. Bavuze ngo turaganira